Wenda sibyo kuba mutoza bagomba kuvuga ariko ngira ngo umuntu wese yabibonye na match ko yagenze nibyo turayitsinzwe gusa navuga ko twari ekipe nziza twagerageje kwitwara neza dutsinwe igitego ku munota wa kabiri ariko tuguma mu mukino tuza gusha n'uburyo daniwe n'umunyezamu ariko ntibyaduciye intege nabyo tugeraho tukishyura ngira ngo ngo byadusubije mu mukino kandi ya twagerageza kubaka ibintu byacu neza kandi ngira ngo ubona ko bitanga icyizere second half nayo twashoboraga kuba twayitangira neza mu by'ukuri kuko hari uburyo bwinshi twabonye mbere y'izamu ya Kiyovu ariko kuba clinical ugasanga ni ntago bidukundi ngira ngo turacyaburamo icyo kintu cyo kuba aggressive imbere y'izamu kuko uburyo twabubonye hanyuma ndetse n'igihe karito y'umutuku yabonekeye nabwo twashobora kuba twatsinda still ariko ngira ngo byinshi ntabwo mwabibonye sinasubira kuri action ku yindi ngira ngo felicitation kuri Kiyovu kuko yakwishoboye gutsinda uyu mukino ariko twebwe birumvikana urebye uko match yari imeze urebye uko match twitwaye ngira ngo twagombye kuba twatsinze ngira ngo rero ya twakwirenganya ku giti cyacu ko tutakoze ibyo tugomba gukora kugira ngo turangize match mu gihe cya hakina kare cyane so ngira ngo ni turabyicuza birumvikana bigomba kutubabaza kandi ya nuko umupira umeze cyo udatsinze ubwo abandi bungukira ku mahirwe bagatsinda ngira ngo niko byagenze nyuma y'imikino tubonye mumaranye gihe n'ubuyobozi mwarimo muganira iki ni ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe iyo twatsinze tuba turi kumwe niyo twatsinzwe tuba turi kumwe birumvikana ariko ya y'abantu batsinzwe baba babaye urumva nta mood nziza ibihari muri vestiaire so urumva ko ya ni uruhare rw'ubuyobozi ni uruhare rwacu kugira ngo bongere ba boosting morale y'abakinnyi kugira ngo ubuzima bukomeze kuko gutsindwa match imwe ebyiri eshatu turabizi neza ko atari bwo waryo ryo herezo rya ry'ubuzima ngira ngo twari kuba twishimye kuko ngo Kiyovu yishimye ariko ngira ngo umunsi wari uwayo kwishima irishimye ngira ngo nta bintu bidasanzwe ni morale gusa batanga ku bakinnyi nta kindi wari uri hejuru Kiyovu bakiri 11 ari ahubwo bamaze kubona ikarita y'umutuku byasaga nkaho uteye express ubwo buryo ngo ukomeze ubarushe yari over confidence mu bakinnyi byapfiriye ya simbizwe biragoye kubisobanura ariko wenda sibwo bwa mbere byabibaye ngira ngo naho nahantu tugomba gukora cyane kugira ngo tu icyo cyose dufite avantage ya superiorité numérique tugomba kwibyaza umusaruro ariko rero twebwe ngira ngo siko byagenze ariko ya byagiye ari ibihe bivangavanze rimwe twazaga turi hejuru nyuma y'iyo karita y'umutuku ubundi twongera tena tugasubira hasi ngira ngo byose biri kuri twebwe n'uruhare rwacu kugira ngo twirebeho ariko navuga ko insinzi iyo twayitanze nitwe twayitanze ntabwo ari uko wenda Kiyovu ni ekipe nziza mu cyubahiro cyayo nyigomba ariko ngira ngo yaho uyu munsi twakagombye kuba twatandukanye insinzi heme birumvikana na mbere ko Dani avamo twari twabitekereje kwari kugira ngo none twongere abantu bagarude umupira muri kaya ya Kiyovu kuko twari dukeneye iyo confidence ndetse no gukora izo overloads muri kaya ya Kiyovu kuko birumvikana ko bari bamaze kubura Pichu na Bediere yamaze kuvamo urumvirwa ko twari dukeneye abantu bashobora kuba bagumana umupira bashobora kuba bapossessing umupira ariko nabo dushaka n'ubwo buryo muhajije agomba kugaruka ku ruhande hanyuma yemeye akasa nk'abakina nka playmaker kuko yari agifite imbaraga twashaka ko iyo fresher physique yizanamo ariko nanone akadufasha gukina kandi yemeye azi no gutsinda afite nanone niyo sense yo gutsinda ngira ngo ya nico nta kindi kandi ngira ngo iminota kinye yabikoze hari uburyo nkabunga tubonye imbere y'izamu muhajiri wenyine free header yari kuri action ya Emery yarakoze n'ubundi cross nayo yashizeho kwa Didier nawe ntiyashobora kuyitsinda ngira ngo rero niyo yari plan yacu kugira ngo tube beza cyane dufite umupira akorana tube beza kurushaho dufite umupira mu kibuga cya Kiyovu kuko yo birumvikana imaze gutakaza intwaro zayo zikomeye yaravunitse kuri match sinibuka match yavunikiye mu myitozo dukina na match amikaye na Interforce so kuva icyo gihe ntabwo aragaruka ariko arimo arivuza next week azaba yagarutse.